Mana wesha, urute mfite koko n'iyi myenda koko, Mana yanjye, ndabivamo koko. Ubu yajyaga nca ako, Mana, ururimi rwanjye ruzankoraho. Yajyaga nshakira umukozi akamesera, none imyenda imaze kuba myinshi koko. Mana we, ubu se ndabivamo? Ngiye mu gishanga n'amazi noneho yabuze, ariko kandi imyenda yabaye myinshi mu nzu. Mana yanjye, Mana, ubu se igihumbi asigaye ansigira n'uyu mukobwa asigaye yiyanduza. Ndebera iby'uyu mukobwa nawe ce. Yajyaga ampereza amafaranga akameza nk'5,000, akuraho ayo kumesesha, none se ubu igihumbi asigaye amakoko. Ariko Mana, nirirwa mutuka ko buriya abagabo bagira akamaro. Amutuka ngo ni iki, ngo ni ibiki, ngo yirirwa gusenga, ngo yirirwa asenga. Mana, ntabwo mbivamo rwose. Sinigeze nduha mesa, yari yaramenyereje nabi. Ariko sha, uriya mugore wanshutse ngo nitukire umugabo. Mana, icyo bikoze ubu se koko, ndajya kumesa ndaza sangahe? Mwana wanjye, turirwana mu gishanga koko, turirwana mu gishanga. Niko ma baby, amazi yabuze, ubusa turajya kwirirwa mu gishanga. Mwana yanjye, ubu baby ni ugushana rwose. Papa wawe amafaranga, nawe uba uri kurunduba, wirirwa wiyanduza, wiyanduza, wiyanduza. Ubwira siko rye rwose, ibi birandambiye. Ntabwo dutege kujya nirirwa mbamesera ngiye rwose. Mana, ubu se nzakora iki koko ngo Ariko mama, nawe waratese. Naratese kubera iyi myenda ngiye kumesa. Ariko wa mwana, ugira ukuri, uzajya ubikora, gira ukure. Papa wawe rwose yajyagamo amafaranga, mwana wanjye. Nkameshesha bagahamesera, none se ubu ibi byenda kuko ndabijyana epfiriya mu gishanga, turaza sangahe? Kandi ukeneye saa sita, saa sita se ubu? None reba tugiye saa. Sibyo, inshingano se z'umubyeyi. Nizo nshingano. Nzongera kukubona wiyanduza, wiyanduza uri mu bitaka, nzagukubita, nzagukubita na papa wahita kwanga. Nta soni, ariko burya uzi n'ubwenge. Ubusa koko ndirirwa mu gishanga, Mana, n'amazi yagira ko, Mana, koko Imana yangaruka. Reka nigendere, wowe nawe warigize umutesi. Nigeze umutesi? Yego, umwana uzi ubwenge, ngo nigize umutesi. Ariko uzi ko papa we yamaga amafaranga ngo mfurishe, abibona akabona simvunika. Ariko abana b'iki gihe bazi ubwenge, none atangiye kumbwira ngo ndabona ngo ndi umutesi. Yego Yesu, mbega abana! Ariko se Kanyange, mbega Kanyange we, aramemukiye, icyo bikoze aransenyeye, aransenyeye. Yirirwa ambwira ngo umugabo we na buri munsi, none nanjye nkora amafuti nk'aya. Ariko we Mana, icyo bikoze ngize amahirwe nkabona umugabo wanjye arongera aragarutse, Imana asenga wenda izamungarura. Ariko mbonye Kanyange n'ibigambo yambwiye, ubu se umugabo wanjye se yamaga amafaranga, none asigaye ansigira igihumbi. Ariko abagabo, siko umugabo iyo yitwaye nabi, ubundi si igihumbi abazi ko gihahiye. Reba imihahire y'iki gihe. Nta n'ijana nyigavura, nsigaye nkumbura akarindazi nkakabura. Reba nk'ibi byenda koko, najyaga amesa intoki zanjye ubu zigiye gutonyoka ngo ndirirwa amesa. Noneho tugiye no gushaka amazi mu gishanga, amazi yabuze. Mbega Kanyange! Ariko kwishinga abagore b'iki gihe, ngo uzafate ngo utuntu ushyire ahangaha, ngo ugire gutya, ngo umugabo ngo araceceka. Ye baba we, abagore bajya muri izo ngeso rero ni akazi kabo. Ubundi se umugabo wanjye kasenga, kari umupasiteri yirirwa mu butayu, ariko Imana nasenga ifite n'imbaraga. Muhe n'isombe yange kuyirya, n'inzara yaramaranye iminsi. Mbega, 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 mbega Kanyange! Icyo bikoze aho tuzahurira, he, azibeshya gusa. Ahubwo uyu mugabo ko Mana wangarura uyu mugabo, noneho nzacisha makeya, ntuze mufate neza, ntabwo nzajya kumutuka. Ko nanjye naramututse nanjye naramubwiye, nanjye naramubwiye. Ariko rero bino ntabwo ari byo. Umugabo naramubwiye, ndamutuka, ndamutokoza, mubwira n'icyo yambariyeho, kumbi nawe akanyihorera. Burya umugabo utavuga aragatsindwa. Ntabwo, Mana yanjye. Njye kwirebera Korodina, mubaze niba byaraciyemo. Korodina, mwiriwe neza? Yego, Mana nyagasani. Bimeze bite? Aha ni amahoro, nawe ndabona umeze neza. Sha, nanjye Umugabo- meze neza, ndaho. Umugabo byaciyemo. Byaciyemo. Umugabo byaciyemo, tubuze imuno. Bidaca. Ubu ni gukomana utuntu twanjye twa ahubwo najya ndya amafaranga y'abagore ngo iki? Utuntu twawe ntabwo ari utw'ubuntu, wapi, reka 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 reka, utuntu Kare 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 kare, ubwo uri kuvuga ngo utuntu two kugira gutya, uransenyeye, waragakoze. Ngaho dore kandi abagore ntibanyurwa n'uko Waragakoze. nguko. Waransenyeye. Dore. Ko Ngaho ndebera ka umugore ngo yashakaga umugabo, umugabo yaramubonye, dore aratwite, inda irenda kuvuka, namurangiye umuti, none dore aranzanye, si ngibyo bajya bavuga se kandi? Noneho waramushutse yagenda, noneho ibyo wamaye se umva, noneho yaragiye, ntumbaze n'aho yagiye. Ni ubugoryi bwawe rwose, njye mbizire. Ni ubugoryi bwanjye. Nimba Kanyange, kamubwire, mu bagore nizeraga, nari nzi kuri inshuti yanjye, ariko warampemukiye. Umugabo yamerezaga amafaranga 5000 ku munsi, none asigaye nterera inote y'1000. Yanshakiraga umukozi, ntabwo nari nzi kumesa, ntabwo nari nzi kumesa, ariko ubu ngubu asigaye amereza inote y'1000. Ubu si inote y'1000 wakora iki? Reba unsigaye ndya igitoki kuva ku wa mbere, Kanyange, kubera wowe unshuka ngo muhe ibyatsi ngo mushyire mu isombe, none uraza umbwira ubusa. Mana nyagasani. Njyewe abagore, nta n'umugore nshaka uzangarukira mu rugo, abagore narababonye. Ese Korodi, wabigenje uko nakubwiye? Umva, umugabo wanjye njyewe ni ukumubwira aca ahangaha agaca ahangaha, ni ukumubwira igisombe hanze akayirya, ni ukumubwira tujye kuryama mbese namutwaye hano dore hano mu gato. Umenye ko uriya mugabo wanjye ari umupasiteri, Kanyange, umenye ko yirirwa mu butayu, afite Imana asenga ikamwumva. Njyewe namuhaye isombe uko nawe abimbwiye narabikoze, muhaye isombe yakomeje ayifata gutya nk'indabo, umva ayirambika hasi Ese uwanjye ko mbona nawe ajya gusenga, asenga Bayari, asenga Dagoni, ubwo ntiwabicishije munsi y'amaguru? Umugore ntunzane. Munsi y'amaguru usa naho. Umva, wari gufata iyo sombe ku isahane washyizeho, ugashyiraho isombe, ukayinyuza hano munsi y'amaguru mbere y'uko uyimuha, ukayizamura hano, ukaba urayisohora urayimuhaye. Umugabo yongeye Nkashyira munsi y'amaguru. Ukayinyuza hano. Yego, mbega abagore b'iki gihe! Ukamuhereza. Ukabona umugore arubatse, kumbi yubakiye ku birozi nk'ibyo. Ubwo ni uburozi, sinabwo mwafata isombe nkayicisha munsi y'amaguru. Ego kayirisi, umugabo wanjye arasenga, ntabwo najya kumukorera ibyo. Nibyo byose nari nakwizeye nk'inshuti yanjye, none yarabisimbutse. Kanya ngiye gukizwa nsenge, nta nubwo nzongera gufata umugabo wanjye ngo Umva. muhereze. Korodi, niba uri kunyita umurozi, njye nakugiriye inama urabyanga. Umva, mbayeho neza, dore ikibuno Umva. kimaze kuza, dore ikibuno kimaze Genda, nta mugore- Akaboko ni akaboko. Ni umugore ushima Imana, do Ushima Imana wirirwa ugiye ufata kugenda si ureba ayo mabuno, si ureba iryo josi ritagira. Ugiye kugenda unanuke ntibanze gukora ibyo nakubwiye, ugenda unanuke imyenda ngaho, reka sinakwira, dore kuko Mana. Umva mada Kodi, ikibuno cyawe kimaze, aragenda akanzanira utuntu twose, nambwira ati shefu, ahumva nakwigisha neza ibyo ugira ngo gusenga. Ubu koko noneho ngewe wamwe wabikora neza, noneho bikacamo, ngewe byaranze pe. Erega ngewe buriya ntabwo ibintu nk'ibyo mbimenyereye, kereka uje wenda ukabinkorera, wenda nkazaguhamagara ahari tukabikora ku ibanga, ari nko muri Ahubwo reka wikendi. nicare, reka nicare. Wenda Noneho ukabinkorera, ariko ngewe ntabwo mbizi. Ngewe rero mva nkubwire, ndagusha nkoza gato kidogo. Ngewe rero mbikora nabi nabi. Reba Karori, uriya Karori, umugabo, uriya mugore Wa cya ucuruza kigore hariya kiri hepfo, hepfo iriya uriya Karori yaragendaga akagenda akanywa mu kabari, akagenda agatahana n'abandi. Anye neza. Umva, Kanyange yabaye Kanyange muri iyi karitsiye. Tikanya naragiye, nahanzwe no kuba nagerayo gusa, kuba nagerayo gusa, umugabo arandabukwa agahita ashyira hasi. Kanyange rero Untumiye rero gato kidogo, wareba ukuntu umugabo akwitaho ukazabyara umwana, umva. Akongera akanshakira umuntu ushaka Kanyange kumesa. Iyi myenda, ahubwo we mbwira ejo nzaze iyi myenda, uretse nushaka uyisubize mu nzu, dore Basi nta mpamvu yo tuzamufashe. kwirirwa unanayifura. Sha noneho mfite umwana hano ariyanduza. Kanyange, reka nkubwire, yajyaga anshakira umukozi akamesera, noneho namutukiye nta kinyitayeho, ansigaye nsigira inote y'1000. Noneho ureba imihahire y'iki gihe. Njye mbwira ngo nzaze ryari? Wowe reka tubipange, uzaze muri weekend, muri weekend uze, numara kuza ubinkorere. Njye ntabwo mbimenyereye, ubinkorere, nibicamo ubwo tuza nyine turebe ko bicamo, tuzagura akantu. Umva ngusabe rero, ikintu uzategura, ugomba gushaka twa tuntu twandi kwa kundi nari nakubwiye mbere, twa tundi nyine ukadutegura ahantu umugabo watagera. Hanyuma ntuzateke isombe, kubera ko isombe ashobora kugira ngo ni ibindi, bike agasosi k'akanyama. Njyewe noneho nziyizira, ni twa tuntu twonyine nziyizira. Korodine, nutampa ubuhamya ngo ngewe rwose umugabo bigenda gutya, nzaba ntazi kureba do data azaba yarabyaye imbwa. Sha, uriya mugabo arasenga, tuzagerageza turebe, ariko arasenga. Ako n'uwanjye arasenga, n'uwanjye arasenga. Sha, tuzabikora tugerageze, ariko arasenga. Acamo, ndabizi, ndabyizeye rwose. Umugabo wanjye si ureba, naje hano mpamaze nk'amasaha 3, ariko uwo mugabo wanjye singiye gutaha, ndataha ngenda gake, ndanyura mu kabari nisomereho kamwe. Hanyuma ahubwo reka ngende, dore hari abagabo bategereje hariya mu kabari. Ubwo sinkitaha mu rugo, umugabo ndasanga yatetse, yakarabije abana, twa twana twanjye twiyituma kuva, ndasanga yatwogeje. Niwe usigaye uboza? Ego ko ba bana araboza, akabahanagura, akabamesera inkweto. Mubwire igitangaje se, uti kagira inkuru. Icyo gitangaje se ni Yego ko mana ya uzi se ngo ndacyajya muri dushe ngo nikoreye inkweto, ndayasohora se amakariso, ndayasohora se nkayahereza, ahubwo akira, akira. N'amakariso arayafura, akira, akira, reka nigende. Mbega, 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 mbega abagore bo muri iyi minsi ni ugusuzugura abagabo bigezaho! Ntabwo nameshesha umugabo wanjye amakariso, icyo cyo ntabwo nakimukoresha pe.